concern you. Ati wahawe akazi ngo ukore, gutekereza ntabwo bikureba. You've been hired to do a job, reasoning does not concern you. Us, maybe we'll continue to make sure no one asks any questions about you. Our We dukorera akazi, utabaza ngo kuki dukorera akazi kacu, natwe tuzagucungira umutekano w'ahandi ukora akazi, ntawe ukubajije ngo kuki ukora ibyo byose ukora. Mu yandi magambo, ntujye mu byacu, natwe ntabwo tuzavanga mu bitakureba. Sawa, bose bapfe. They all die. Kumbu yahari sukire batandukanye, bose batatanye. Yaje ahangaha, hari ahantu bita ku ndabyo. Buriya indabyo ni ikintu gikomeye, zivamo ubuki, indabyo zikora amaparufe, indabyo zikora imiti. Abatabizi ntabyo muzi. Ariko DDT iva mu bireti. Kandi harya ni ibireti, ni ibiki? Ese cyegariwe. No one told me we were getting a new vault. Bya bindi bahinga, nabonye babihinga mu Kinigi. Ese cyegariwe. Night shifts clean up. Banza ari ibireti, niba atari byo kandi njye nimunangore nkundi njyanga naje kubaha isomo ry'ubuhinzi n'ubworozi. Yeah. Yaje yewe njye ndi umushitajeri, nje muri shitaje. Avuga ya mvugo ya Juma, niwe ujya sejemu ngo ngiye sejemu musaje, wagira ngo abatamiye ikintu mu kanwa, ngiye sejemu. Yaje anga nk'umushitajeri aze kubeshya muje mu kazi, afite cyangwa ashaka, afite hakuno ikimuzanye. Mbibutse, ntabwo Michael ajya agenda imbokoboko. Afite ahangaha indabyo yaje gushaka. Kumba haje banza ari umugenzi yari yahanye randevu yo guhura na Sara Tankuredi. Hari abatangiye imyose kuvumbura ibyo arimo kuba yakora, batangiye kumugendaho. Aho yaje ni hakuno, ndetse niho hashushanyije no ku mubiri we ururabyo ruhari. Kumba hageze abari ahangaha bakora ku ndabyo bameze nk'aho barimo barazagaza, ntago bari mu kazi. Areba undi ahangaha ufotora, nta kintu arimo afotora kimuri imbere. Ibi ni ikira abona ahangaha undi ucukura hakuno akobo, yacukuye akobo umwanya muremure kameze nka kamwe k'abana kabiye, ntago kava imbere. Aba bantu barimo bakora gukora ubusa, anywa itabi aritase atanarimaze, aratase amatabi atanu amaze gusa, apfuye gusa kuricana agatongera akarizimya. Aba bafite ikintu kibagenza kindi kitari gukora umurimo hano. Hari ukuntu ubona umuntu cyamuzinduye ari ikindi, tayari batambariza écouteurs zabo, baramukurikira aho yaraje. Tubonye Michael Scofield hakuno, over, mudukurikire.